You see how you pay to see and listen, enjoy. Nakubwira igikwerera cy'umukondo muremure dore umukobwa abayikoye ahora n'igisabo ku bibero dore ni rubibi rubereye ibirori intore zibereye guhamiriza cyangwa nakubwira inyage nyagirwa ntigande kandi burya yagande abashumba bakayiganduzi nk'uyu mvuga mutima ukesha imana imanzi zihinduye guta Shinga inzara mu njarwa imbeho igashira mu myugari iri mu ngo ikimuka mu gisabo iyo muzacu we humba umujyanama n'inka ya namba umugenda ari humbye yarayikubise inkokora hasi inkoko ziranira mbibi we Hari amaleri ya rwihande kwemvuka intamati ya rusizani yabirari karengani ruhago rw'amazingira abiri iyo baririmba ibyo birijuri rigakeneye ikaba nta televinaga ya rukinga ikaba imanzi iruta ingurumbi niyo rumembura iyo mihigo mvuga imbizi yo mu rubumbi irangamirwa na rubanda mu ruhango rwa kigali bayibwirwa n'urwamu rw'amakombe ya ruganda ngo ubwo abashakaga gushenguruka barahahama bubiriraho ntiwasezeraga arahora n'abumva inkuba zese ntawasigaye mu biraro barangamiye iyo zituruka barazitegereza kumugenda tubwo bambonye barakorana uti twereke nyamigogo basingiza mu kagari iyo hari turi inkumbi iteka twaza ngo ni kwigeza ni muyirora muri bagira uzigeza imbere ntabaririza mvuga imana shavuye rushikana bavunze ni mwigira imbere murebe iy'amahembe azaherera nayo cyatse mu kirere ku mubiri wanyu gasa n'ikirezi gumiye abo mu kirega ikabanyampeta ya rwacu Yeah, we do. Mama, we hold it. Yeah, we do. Yeah, we do. Yeah, we do.